njewe ujya gutegura buno bugare ni njewe ujya gutegura buno bugare eh ubugare njewe ndu bugare umuntu ubase nkanje nje ni kwije kure kurya buno bugare bungu ngubu none se ubu hari kibazo biteye se kubona gutekeye ubugare nta mucuba afitira ntabwo aje gufata ibirabinka ukagwa gutekfira none njewe ndu bugare bungu ubu uzamenye ubwenge ryari kuza muza mwaka kazwa muzungu mara kokoye aba bose bari nkoko inyamaze nkoko bakajya maburusheti mesa akanyinza ubyeri cyangwa mitsingi nziza yarangiza bakamutekera ka fritte ari habuze guteka fritte habuze gutukete ku muceri wowe ni bino ni ndi muri aro aro ndashaka kungabura ubugari nge ubu bugari ubu ubugari umuntu umwe wundi ubundi zomera njewe ntarya buno ntarya buno bugari ubu ngubu ubu bugari nge kabutya njewe njewe ntaburi kujya mu kazu umeze neza ubu bugari bwo butwaye iki kamaze mu base uri ubwenge uri gicucu uri giki muri byose iki base bansobanurire neza ubonye nge wari kugomba kujya buno bugari wowe waburiye mutoni wara ujye umutekera narese kuba mbo gutekeye ni ikibazo ni njewe cyangwa ariko ugira ubwenge ugira nzakorekere ubundi uzamenya ubwenge ryawe ni ukubona gusa ugenda mu nzira umuntu w'umubosi nkanjye nkwiriye kurya buno bugari bansone nkwiriye kurya buno bugari njyewe njyewe umuntu w'umubosi nkanjye buca ngo nabura ndaba ibi ni ibiryo bigomba kuribwa nawe njyewe wabonye burya by'ubugari ryawe bumeze gutya ryawe reka mbaze bantu fata neza ubanze urandebe mu maso yanjye unanyitegereza urabwere urabireba n'isana njye wagushyizeho ahubwo nabyo nacyo ugomba kukizira ntuzi uko najya ari icyaha niko ubundi nzagukorera iki ariko se papa muto kuba natetse ubu bugari niko kumbwira ngo ndi ikigoryi ngo ndi iki nese ubu hari ikibazo biteye se kubona gutekeye ubu bugari none se kumbwira ngo sinjya mbutekera mutoni kuba umutekera nabwo ndamutekera ariko se ko nari mvuze ntutagenda mu kazi ushonje nkateka ubugari hari ikibazo byari bitwaye koko uriye ubugari si ibiryo se ariko se kuvuga ngo ngira ubwenge ngira iki ese wagiye ureka kunsesereza bingana utyo di niba nagize n'ubwo bugoryi bwo guteka ubwo bugari da mvuge ko ari ubugoryi mfite nta n'ubwo wanaburya umpa agaciro byibura ako papa muto ubwo wabaye uteka ubugari ngo isahane se ko ari iyawe nyine nari nyiguteguriyeho numvaga ko nta kibazo gihari kuba mutekeye ubugari umva maze kubwira ndabanze kubwira rekeraho mvuze ngo ugire ubwenge ubundi urabugira ubugari njyewe ubugari njyewe none ni muwarugiriye zo kugira ngo ngende ndiye hanyuma se nta mavuta araho nta mucuba afitira ntabwo aje gufata ibirabinka ukagwa gutekfira none njyewe ndi ubugari bungubu ubu ndi ubugari bungubu njyewe ubonye bimpwiriye
nkurikiriko mundi bacyangwa nkuriki uzamenye ubwenge ryari kuza musa mwakagaza ngomuzungu mu nakoboye eh nurugeza ucakungara ku bugari imbaga zazo zirera igisahane yange isahane yange cyose ku bugari yibingo ubungu ubukacya ubugari nabyo ni cyawe nabyo wabisira nabyo wabisira حسن ايه kongera nakoze ibi byagira ibyakoroha vuba vuba kugira ngo utagende utariye koko arya iki se abandi ba boss je no kuvuga ngo uri murambaza ngo abandi ba boss bati iki araho abanyeri cyo bugari aba boss bati nkoko inyama z'inkoko bakajya mu burusheti mesa akanye nzaho byeri cyangwa mitsingi nziza yarangiza bakamutetera gafite ariye ntabwo uzi لقد كانت هناك مجموعة nyine mbabarira birangire nako bizongera guteka ubugari hano mu rugo wabyumvise ariko nabyumvise wabyumvise vimbere genda n'ikindi gihe sinzongere na rimwe genda vuba